uko babyifuje siko yabigenje uko babitekereza siko izabigenza baravunwa n'ubusa baragorokera n'ubusa kumvuga kunsebya ntacyo byantwara wowe hatana cyane wenda hari icyo wunguka imana yonyine ntifite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye ntacyuvuze nibyo cyane keep it up wenda hari icyo ubwira kuzangira mana yonyine niyo sawe umwuka wowe uvuge cyane iyo hari icyo wunguka ntacyo uzantwara nta na kimwe uzangira we pumbafu fako baramvuga bakansebya mana yanjye baramvuga bakansebya mana yanjye hori kiko byanze hori kiko ndabiwe hori kiko byanze hori kiko byanze hori kiko naliwe hori kiko byanze nako nagira nako navuga kunda bereke inzira bafunze umutwe bigize ntibindeba ntibashaka gukora na maniga bandi bigize ibiraya na mabebi kumva bafite ubwiza budasanzwe n'ibicucu mu mutwe bafite umunwa gusa icyo gukora ntacyo kuvuga gusa nta na kimwe bimbwiye nta na kimwe bintwaye ntaho uzanshyira nta n'icyo uzangira baravuga bakansebya mana yanjye.